Njyewe Barakafitiye Pierre maze kumva icyo amategeko ateganya abashyingiranywe bagomba kuba batarashyingiwe ahandi imbere y'amategeko. Shingirwa ahandi imbere y'amategeko uriya ni umuhango umuntu aba yarakoreye mu ruhame rwa benshi kandi akawukora imbere y'umwanditsi w'irangamimerere, akemera no kubisinyira yemera ko abaye umugore cyangwa umugabo. Umuhango rero gushyingirwa imbere y'amategeko abigeze kuwukora ntabwo bemerewe kongera kuwukora bwa kabiri, keretse iyo bashyingiranywe yapfuye cyangwa se iyo batandukanye binogeye amategeko. Kundi ubusanzwe bagiye gushyingiranwa bagomba kuba batarashyingiwe ahandi imbere y'amategeko. Cya kane bagomba kuba badafitanye isano ya hafi kugera ku gisanira cya karindwi. Cya gatanu bagomba kuba batarareranywe cyangwa se umwe arera undi. Impamvu ko ari eshanu rero iyo zisuzumwe usanga buri mukwe n'umugeni babyujuje, nta yindi mpamvu yatuma badashyingiranwa imbere y'amategeko. Bageni bacu rero tumaze kubona ko ibi byose mubyujuje, tubagira ngo dusabe uburenganzira bwo gukomeza umuhango, tunababwira icyo amategeko asaba abiyemeje kurushinga. Abagiye kurushinga rero hari ibyo amategeko abasaba bagomba kuba bujuje cyangwa se bagomba no kubahiriza. Umugore n'umugabo bafite inshingano zingana ku rugo rwabo no ku bana babo bazabyara. Amategeko asaba umugore n'umugabo nuko ugomba kumenya ko urugo mugiye kubaka, amategeko basaba ko ari urwanyu mwembi, umugore n'umugabo, kurukorera mufatanyije no kwita ku bana muzabyara mwembi. Ikindi musabwa n'amategeko nuko umugabo n'umugore bagomba kubana kandi bakabana neza. Kubana neza k'umugore n'umugabo ni ukubahana, kabana neza kugeza igihe muzatandukanira binogeye amategeko. Cya gatatu ni kubyerekeye imicungire y'umutungo. Amategeko nabwo asaba umugore n'umugabo bagiye gusezerana ko bagomba guhitamo uburyo bumwe gusa mu buryo butatu buteganywa n'itegeko. Uyu mugore n'umugabo bagiye kubana baba bafite imitungo n'indi mitungo muzagira, muba mugomba kumvikana uburyo bumwe muhitamo gusa mu buryo butatu, ari bwo bukurikira. Uburyo bwa mbere n'uburyo bw'ivangamutungo rusange, bwa kabiri n'ivangamutungo muhahano, uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye. Aha naho amategeko basaba ko muhitamo uburyo bumwe bubanogeye. Iyo muhisemo amasezerano y'ivangamutungo rusange, muri aya masezerano y'ivangamutungo rusange umugabo n'umugore bashyira hamwe ibyo bari batunze mbere yo gushyingirana, bakajya bahahiraho n'ibindi bamaze kubana, kandi bakaba bafite ububasha bungana kuri uwo mutungo wabo. Umwe akaba adashobora kuwugurisha, kuwutangaho ingwate cyangwa se kuwutangaho impano atabyumvikanye na mugenzi we. Uburyo rero bwo gushyira hamwe imitungo mwari mufite yose mbere yo gushyingiranwa kayinganyaho ububasha yitwa uburyo bw'ivangamutungo rusange. Hari uburyo bwa kabiri bw'ivangamutungo muhahano. Mu masezerano y'ivangamutungo w'umuhahano ho umugore n'umugabo bashyira hamwe imitungo cyangwa bahuriza hamwe imitungo bazunguka bamaze gushyingirana, ariko buri wese imitungo yari afite mbere y'uko ashyingiranwa igakomeza kuba umwihariko we. Uburyo rero bw'ivangamutungo w'umuhahano nabwo ni uburyo bwiza umugore n'umugabo bashobora guhitamo iyo babwumvikanyeho. Uburyo bwa gatatu bw'ivanguramutungo risesuye. Amasezerano y'ivanguramutungo risesuyeho umugore n'umugabo ntibavanga umutungo, buri wese acunga ibye kandi akabicungira aho ashaka.
rero umugore n'umugabo bumvikanye ko buri wese ibitungo afite niyo azagira izakomeza kuba umwihariko we, n'undi umwihariko we, ntibahuze umutungo. Uburyo bwitwa uburyo bw'ivangura mutungo risesuye. Muri ubu buryo bari butatu rero, umugore n'umugabo amategeko abasaba ko bahitamo uburyo bumwe bumvikanyeho. Bageni bacu rero ndagira ngo babwire ko hari n'ibyo mwasabwaga n'amategeko, ariko hari n'inshingano y'umugore n'umugabo basezeranye bagiye kubana. Inshingano nyinshi, ariko hari iz'ingenzi mugomba kumenya. Iya mbere ni ukubana kandi mukabana neza. Kubana k'umugore n'umugabo biteganywa n'itegeko. Vuga ko gushyingirwa, iyo umugore n'umugabo bashyingiranywe, ntabwo bagomba kurenza umwaka cyangwa iminsi ihuye n'umwaka batarabana nk'umugore n'umugabo. Se ku uyu munsi nimushyingiranwa, ntabwo mugomba kurenza umwaka mutarabana. Iyo mubirengeje, ubwo ni hahandi umwe ashobora kujya gusaba gutandukana na mugenzi we kuko tubahirije iri hame ryo kubana. Inshingano ya mbere ni ukubana kandi mukabana neza mwubahana. Inshingano ya kabiri ni yo kwita ku bana muzabyara, kuko abana mugiye gushinga umuryango, kandi umuryango ni ryo shingiro ry'Abanyarwanda twese. Kuvuga ko ari ishingiro ry'Abanyarwanda twese, icyo bisobanuye nuko buriya leta ishyigikiye umuryango kandi iteye kugerageza kuwurengera. Iyi gahunda mujemo rero yo gushyingirwa imbere y'amategeko ni gahunda ishyigikiwe na leta, kandi iteka leta iranarengera umuryango. Niyo mpamvu hajyaho n'amategeko arengera umuryango. Inshingano rero yo kubana kandi mukabana neza. Iya kabiri ukwita ku bana muzabyara. Umwana yitabwaho n'ababyeyi bombi, kiyongeraho no kubatoza indangagaciro na kirazira y'umuco nyarwanda. Buriya namwe indangagaciro mwahawe n'ababyeyi cyangwa n'imiryango nizo zibagejeje kuri uru rwego namwe mwifuje gushinga umuryango wanyu. Inshingano ya gatatu rero ikomeye ni uguhitamo uburyo muzifashisha mu micungire y'umutungo wanyu muri buriya buryo butatu bwa ivangamutungo rusange, ivangamutungo w'umuhahano n'ivanguramutungo risesuye. Ndagira ngo rero bageni bacu babwire igitandukanye umugore n'umugabo. Buriya abantu barabana, iyo babanye hari ibyo bagomba kwirinda. N'ubikoze akamenya ko koze ibinyuranyije n'amategeko bishobora kumuviramo ingaruka zo gutandukana na mugenzi we. Cyambere gishobora gutandukanya umugore n'umugabo ni ugusambanya. Buriya umugore n'umugabo bashyingiranywe imbere y'amategeko, iyo umugore cyangwa se umugabo agiye mu busambanyi, umugore akagira nk'umugabo wundi cyangwa umugabo akagira undi mugore, bikaba bifite ibimenyetso bidakuka, cyangwa naho atamugira akajya mu busambanyi. Nyine icyo gihe itegeko, iyo hari ibimenyetso bidakuka, ni impamvu ishobora gutuma umugore atandukana n'umugabo cyangwa se umugabo agatandukana n'umugore. Ko buriya umuntu utarashatse byemewe n'amategeko, utarashyingiranywe, buriya naho yagenda agasambana akajya kugura indaya bakamufata, buriya ntabwo yahanwa avuga ko yasambanye. Ariko uwasezeranye imbere y'amategeko kitwa umugore, undi akitwa umugabo, abigizwe n'itegeko. Yagize umugore utari uwe cyangwa akagira umugabo utari uwe, bikaba bifite ibimenyetso, ni icyaha kimuviramo no gutandukana na mugenzi we. Ni ukubyirinda rero. Hari ibitutsi cyangwa ibisebyo bikabije, ubwo ucunaguza mugenzi wawe, kumunena, kumuhisha indwara z'ubwandu, gufungirwa impamvu ziteye isoni kumwe mu bashakanye. Abantu bashakanye, buri muntu wese yafungwa, ariko hari gufungirwa impamvu ziteye isoni.
nko kwiba. Usanga umugabo yagiye kwiba cyangwa umugore yibye, bamufashe bamufunze, igihano arakirangije. Niba ari umugabo wahanwe, umugore ashobora kuvuga ati sinzongera kubana nawe, akajya gusaba gutandukana kubera ko yakoze icyaha giteye isoni. Hari gufata umuntu ku ngufu cyangwa kumusambanya ku ngufu. Njyewe Barakamfitiye Pierre maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, maze kumva icyo amategeko ateganya abashyingiranywe, ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Nyiramisago Valeria ambera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya, ya Repubulika y'u Rwanda uko abiteganya, ya Repubulika y'u Rwanda uko abiteganya. Yewe Nyiramisago Valerie maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Barakamfitiye Pierre umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Muyambe.